Banyarwanda kazi ibanga rya mbere ni ukugira ubuzima bwiza. Niyo mpamvu nkuzaniye inkuru nziza. Ndakubwira ko rero ivuriro Police wa Body Size Pharmacy rije ari igisubizo mu kugufasha mu ndwara zifata abadamu zitandukanye. Harimo ama infection kujya mu mihango kababara, kugira ubushake buke mu gutera kabariro, ndetse n'abagira ikibazo cyo kubura amavangingo barabafasha bakabavura. N'abagira ikibazo rero cy'ubugumba barabavura ubuzima bugakomeza bukagenza neza. Ndetse bakugezaho umuti aho waba uri hose ku isi. Dore ko rero bafite ibyangombwa bitangwa na Minisante ndetse n'ibitangwa na FDA bituma bakugezaho umuti aho waba uri hose ku isi, ndetse no mu Rwanda bakugezaho ku buntu. Wabahamagara kuri 07 788 62 77 cyangwa kuri 07 788 56 24, maze ukagira ubuzima bwiza. Yes, katubasuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese. Mufate umwanya mukagenda mubana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye, amakuru ari kugenda avugwa mu myidagaduro yo mu Rwanda, mu Burundi, ndetse no ku isoza. Kandi tubagezeho n'andi makuru atandukanye aba ari kugenda cicikana ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, ndetse no mu binyamakuru bitandukanye. Niba rero uri ubwa mbere dukurikiye, uyu ni wo mwanya ngo urebe munsi ya video ukande kuri buti itukura, maze ukore subscribe kugira ngo dukomeze tugende tubana gatanu kuri gatanu muri gahunda zose tugenda itubagezaho. Ndizera ko rero mwatangiye kugenda mubibona ku mashusho ni Festine ndetse na Dorokasi. Bwa mbere rero bakaba bavuze ibyo mutigeze mumenya, ndetse kuri mutamenye kubijyanye n'impamvu nyirizina zatumye batandukana na Irene Murindahabi wabafashaga mu muziki. Ariko rero nubwo bari batandukanye icyo gihe, baje kongera barasubirana, ndetse kuri ubu ngubu bakaba bamaze kugenda bakora ibindi bikorwa bitandukanye, nyuma y'uko rero hari hajemo ibibazo mu mikoranire yabo. Ibi rero n'ibindi bitandukanye bagarutseho mutamenye nibyo tugiye kugenda tubabwira mu buryo burambuye. Ibi byose rero bakaba barabitangaje binyuze mu kiganiro bahaye umunyamakuru nyuma yo sohora ndetse no gushyira hanze indirimbo yabo nshyashya bisibuye. Muri kiganiro rero bari baherekejwemo n'umujyanama wabo Irene Murindahabi. Vestina rero haraho yagize ati, babonye kutunyuraho bidakunda kubera ko nyine Irene ariwe wadufashaga bikatunyura, noneho rero nyine baca ku mubyeyi wacu mama, nyine bamucaho kwa kundi nyine wizeze umubyeyi bitangaza, bakamubwira bati abana bawe barabarya. Yavuze ko rero abo bantu batangira kujya mu matwi ya nyina baramubyumvaga bakamubyirira ne, ngo rero bagerageje kubi no kubimusobanurira nyina ntiyabyumva, ahubwo akabasaba kujya bumva n'abandi bakabikora. rero ariko nyine babikora mu rwego rwo kubaha umubyeyi, mu rwego rwo kubaha nyina ubabyara. Dorokasi rero wabaga ku ishuri icyo gihe, nawe ngo amakuru yamugeragaho kuko rero yabisobanuraga agira ati, kubera ko nari ndi ku ishuri Vestine yarampamagaraga akabimbwira, nagiye rero ku ishuri mbizi nkazajya muhamagara nkamubwira nti ese byararangiye, nkamubwira nti uje usenga ndabizi ko bizakunda. Yakomeje agira ati, nanjye nakunda Irene kuko niwe wadupromotinze kandi niwe watwakundaga cyane, ariko rero kuba tumukunda cyane ntabwo byabuzaga ko twubaha mama, twakoraga ibyo atubwiye ariko nyine tukanasenga ku ruhande rwacu, tukabwira Imana tuti Mana turi gukora ibyo mama tubwiye, ariko rwose nubwo kumwubaha twe turacyashaka gukorana na Irene. Vestine nawe rero haraho yasobanuye ati, bamucaga mu matwi bakamubwira ngo cano ngo yinjiza amafaranga menshi, nyine akavuga ati uziko bikaze bikamera gutyo. Rero nyine natwe bikatubabaza, tukabwira mama tuti mama uje wizera abana bawe cyane kuruta kwizera bariya nyine. Dorokasi rero yashimangiye ko nyina yababwiraga ko bagomba kureka Irene, bageza aho rero babona bitarangira bahitamo rero kwiyambaza amasengesho kugira ngo babone izindi mbaraga, barakomera kandi bagira icyizere ko batagomba gutandukana na Irene. Bavuze ko rero impamvu ari uko ngo bakundaga Irene, ibyabaga byose rero barabimubwiraga, ndetse bakamuhumuriza bakavuga ati Imana turi kumwe nayo. Mu byavuzwe rero ibindi harimo inkuru y'umugabo rero ngo wagendaga boherereza amafaranga akabagurira inkweto n'ibindi. Ibi nabyo rero Festine yagize icyo abivugaho, aho yagize ati, ntabwo nzi ko umuntu mukuru yabeshya, ntabwo nari nzi ko umuntu yayirarira avuga ati nabaguriye inkweto imyenda y'ibihumbi 600, ese ni ibishyingiranwa? Ha rero yasetse cyane
uyu muntu icyo gihe rero byavuzwe ko rero yagerageje yagaragaje ko Dorcas yamusabye ibikoresho aba bana rero bashimangiye ko ibyo uwo mugabo yavuze ko yabaguriye yabeshyaga ahubwo ko byari ibinyoma. Dorcas ati Dorcas rero icyo gihe utaruhari kubera kwitegura ibizamini yabajijwe uwarugiye rero mu cyumba agasangamo umugabo w'abandi maze rero akamuhamagara avuga ko rero ari tonto. Aba bakobwa rero bahise bavuga ko ibyo batigeze babyumva icyakora rero bemeza ko bamwitaga tonto kuko babonaga ari umuntu mukuru. Uyu mugabo rero batavuza amazina ye ngo hari ubwo rero yigeze kubajyana muri Kigali Marriott Hotel abazanira umunyamakuru ngo rero bakorane ikiganiro. Ibyabayeho ngo babikuyemo isomo rikomeye nk'uko Dorcas yabigarutseho ati nize gucejeka mu bibazo ugatuza mugenzi wawe yagize ati nize umuntu niga uko ikibazo cyose waba urimo wasenze nta kitana ntabwo gishobora kunanira Imana. Bavuze ko rero kuva icyo gihe kugeza ubu nta kindi kintu baravugana n'uyu mugabo batatangaje amazina. Icyakora rero Vestine yavuze ngo ko yigeze kumwandikira ubutumwa bugufi ndetse agira ati njyewe rero namwandikiye SMS ndamubwira ngo ibintu wakoreye mama ntabwo ari byiza nta kindi kintu rero nigeze mvugana nawe. Uyu mugabo rero ngo rero yahise amusubiza yamubwiye ko rero ibyo yakoraga byari mu rwego rwo kubafasha kugira ejo heza. Kugeza rero nyuma yo gutandukana na Emirene ndetse na Vestina abakongera gusubirana bamaze gusohora indirimbo bise Ibuye, indirimbo kuri ubu ngubu rero yagiye ikundwa n'abantu benshi ndetse gatangwaho n'ibitekerezo bigaragaza ko abantu benshi bagiye bishimira iyi ndirimbo yakozwe ndetse rero abantu bakagenda bagaragaza ko abavana bafite impano itangaje ndetse ko ejo hazaza mu muziki wabo bizagenda neza ndetse bakanenga bikomeye abantu bari bagize uruhare mu kugira ngo Vestine ndetse na Dorcas batandukane na Irene muri dahabi ko ari abagome ndetse ko batifurizaga iterambere ry'aba bana kuko Emirene yabafashije kugera kuri byinshi ndetse no kugera ku byiza. Ibintu rero bitishimiwe n'abantu aho abantu rero bavugaga ko ibyo aba bantu bacaka gukora ari ibintu rero bitari byiza na gatoya ariko rero Imana yabibayemo. Irene Murinda habiyongera gusubirana na Vitine ndetse na Dorcas bakomeza gukora ibikorwa by'umuziki wabo kugeza na n'uyu munsi rero indirimbo yabo basohoye ejo bundi indirimbo ibaye indirimbo ya kane nyuma yuko rero basohoye indirimbo ya mbere bise Nahawe Ijambo. Indirimbo rero kuri ubu imaze kurebwa n'abantu barenga miliyoni 3 kuri rubuga rwa YouTube. Vitine na Dorcas rero bakurikije indirimbo Papa, indirimbo nayo kuri ubu imaze kurebwa n'abantu barenga miliyoni ndetse bakurikije indirimbo bise Adonai. Nyuma rero yo gusohora indirimbo Adonai nibwo ibibazo byahise bitangira kuzamuka ndetse hasohoka inkuru mbi ivuga ko Irene Murinda habi yatandukanye n'aba bahanzikazi yafashaga. Indirimbo nayo rero kuri ubu ngubu imaze kurenza abantu barenga miliyoni imwe bamaze kuyireba ku rubuga rwa YouTube. Rero kuri ubu ngubu bakaba barasohoye indirimbo bisibuye, indirimbo nayo rero yagiye yishimirwa n'abantu batandukanye ndetse indirimbo kuri ubu ngubu ku mbuga nkoranyambaga abantu bari gukorera challenge kubera igisirimba kiri muri iyi ndirimbo. Nibigaragaza rero ko aba bahanzikazi bafite impano itangaje. Twabifuriza rero gukomeza gutera imbere mu muziki wabo ndetse no gukomeza kugenda bagera ku byiza bisumba ibyo bamaze kugeraho. Reka ngusabe rero niba ari ubwa mbere dukurikiye urebe mu video ukore subscribe kugira ngo dukomeze tugende tubana gatanu kuri gatanu muri gahunda zose z'amakuru tugende tubagezaho amakuru bari kugenda avugwa mu myidagaduro yo mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose kandi tubagezaho n'andi makuru abari gucicikana ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Amahoro y'Imana akomeze abane namwe, turabakunda cyane.